ahagarara ntiyagiye kumukubita ndavuga nirebesha nk'injangwe yarakaye ndavuga ntuse n'uyibeshya use n'umukoraho gusa wirebere ndavuze nguse mama bonye nawe nasizoye ahita ajya mu rubavu rwanjye agahungu ni keza nanone ahita ajya mu rubavu rwanjye numva agiye mu rubavu rwanjye ajya ku ruhande rwawe avati numva aravuze ngo ngaho se nyine ni kibeshye gisa n'ikinkoraho ubwo nyine araha iyo amaze kwambika ubugingo kontororera komeza ajya imbere yamara ko gutandukanya n'abadayimoni akavuga ngo ndakwishingiye nitwa uwiteka uri ipfubyi njyewe uwiteka nzakurera kandi uzakura barakwanze ariko ajya njyewe uwiteka nzaguheka bakwimye keya njye nzayiguha bakwimye amahirwe njye uwo mushiha ufite ntabwo wadushihura ugeze aha ahubwo wahereye imuhira ukurikizaho bene wanyu ukurikizaho ba nyokobukwe na ba sobukwe ese ubwo turi umukirisi tujya mu ijuru wanga nyokobukwe ubundi uhetse abadayimoni batari munsi ya turuwasa njye nahamagawe n'umwami ukomeye nahamagawe na mensiya ati papa tunda twende tugende twende kakiru papa tunda kwenda twende tugende ku murima rafiki yangu ubusa wagira ngo yesu yabitakaza niba hari abantu yakiza ubumuga yamperaho niba hari abantu yakiza gukenyuka yamperaho kuko avuga ati ningutindana hazakira benshi mwibuke ko hari n'abantu yesu ajya afata umwanzuro wo kwica mudamu wanjye yaraje noneho imana imuhishurira ibintu bikomeye twicuye arahambwa ati papa tunda we ati ndotse ibintu we ati mwami we ati wese nabishobora naho ubwo ngo arose mpabwa igare ryo gutaha ati we yamana andi mu mugongo we yamana ntabwo nashobora gupfakara we nkajya nanjye numva amavuta yego rata ese ubundi iyo uri igica abwira imana ati mana iki cyago uzakinyiza imana ati nzagukiza kabutindi ku mugore nanze ko buri gushaka umugore ruhanye no kurwana nanze ko nta muntu uvugana n'umugore hatajemo ingumi n'imigeri ngo byemere nanze ko yavuze bikanga kuvamo kubona bibonaga iwacu nyine yavugaga rimwe kabiri umwase hafi ingumi yabaye imiriro igahita yaka maze gukizwa rero ngira ubwoba bwo gushaka umugore ntabantu nini nshaka umugore ntabwo nzajya mu ijuru irembo ryera TV irembo ryera TV akunda nanjye ariko haleluya buriya kugira ngo ushobore akazi kose ni ukugakunda iyo udakunda urugo urwubaka ku mutwe iyo udakunda akazi vamo abandi bacuruzi iyo udakunda ishuri taha abandi bige iyo ukunda yesu fatiraho niyo mpamvu yavuze ngo nkunda bankunda kandi abanshaka mwete bazagira gute nababwiye kuri twansengiyumva benwa bakunda kunyita papa tunda ubundi kunyita papa tunda ntabwo ari amatunda yayandi yo mu gihuru ahubwo nabyaye umwana wanjye w'imfura yitwa Iradukunda Marie Chantal noneho abana barananiwe kumwita Iradukunda bavuga tunda tunda aragenda abatunda ajya ku ishuri araryangara abatunda aragenda aba umudamu yitwa abyaye abana bane maze kugira abuzukuru mfite yanashyingiriwe ahangaha muri urusengero niho twaserebuye nashyingiye imfura yanjye kuko muri Yesu birajya byemera ubundi Yesu ndashaka kubaganiriza ntabwo wamugani mbashyira mu mavuta kuko umuntu anagushyiramo akubeshya ugatahuka nk'urwagwa kuko umuntu ufite amavuta ntanywa inzoga kandi umuntu ufite amavuta y'Imana ntarwana ubundi amavuta y'Imana ntabwo yangana amavuta y'Imana ahuza abantu haleluya amavuta y'Imana ntabwo umuntu areka umurimo w'Imana ahubwo arawukomeza amavuta y'Imana murayazi mwebwe mavuta y'Imana gushyira mu byiringiro byo kwiringira umwami mavuta y'Imana ahuza umuntu n'undi bakavuga rumwe mavuta y'Imana nta mugabo urya umugore nta mugore urya umugabo burya amavuta yabashizeho bararyana ubundi amavuta ahantu ari ntibaryana nabanye muri Yesu rero mba mu murimo w'Imana ikintu cya mbere nanjye nkunda mu buzima ni ugukizwa neza ko hari abavuga ko mwameze nk'ibimodoka bidafite feri kavuga kujya kugira ngo ni inzogera ariko akavuga nta mana imubamo akavuga ibyo gukiranuka ahubwo ari ugonganisha abantu yaramaze abantu akavuga iby'amahoro kandi ari igica
akigisha urukundo atagira ninusu burije mbano cha kwigisha ibintu mbamo ariko haleluya higisha abantu kubana nabanda amahoro kuko myiyumvamo ni wacu umvugira hangaha iwanyu nka yavugira ni wacu mu rubonobono kandi bagafashwa kuko ubone jewe mu Kristo bwanje iyo mbono ugira amafuti menshi ntabwo nkugira inshuti sibyo se iyo mugize inshuti yahita gushyira muri batisimu mukabyina rimwe iba inshuti y'umunywa atabi ahita gusogongezaho iba inshuti n'umugome iyo utazi gukora ubugome ntabwo mujyana na bibiliya ni kwivuga ijambo ry'Imana rivuga ngo iki muzi zaburi ya mbere ravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'iki yababi ntahagare mu nzira z'abanyabyaha ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira ngo ni nayo yibwira ku manywa na ryari asukura bariya bibiliya ni igitabo kiryoshye aravuga ngo uyu muntu umeze gutyo ngo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi ngo cyere imbuto zacyo igihe cyacyo ijambo ry'Imana rikashyigikira uyu muntu rikaba ngo cyazakora cyose kizamubera cyiza Imana ishyigikira umuntu utandukanyijwe n'ibibi iragushyigikira niyo wabusenga makeya iragushyigikira ariko hataruye haleluya niyo abantu batagukunda kuko hari n'igihe ugira umwaku wo gushaka igikundiro cy'abantu Imana itagukunda ukagushije ishyano burya hari n'abategura ibyigisho bakozi b'Imana byo gusetsa abantu Imana ikavangwasha ngo nzakujugunya kuko wabeshyeye abantu banjye ngo abantu bagaseka ngo nta kibazo Imana yacu ntihana ntabwo ari umugome Imana yacu Imana yacu irica kandi gakiza Imana uriya mama namukunze yakomeje kuganira ibintu numva ibintu avuga n'isubura abantu bumva biriya bintu barangana iki bashobora kubiha agaciro ubu nakubwiye gukizwa neza niyo atagira ubundi bugambo yongeraho ntabwo byabuze Imana gukora kuko Yesu ubwe ibyifuzo tugira burya muyobozi ntabwo ubundi Yesu no kuvuga ngo twavuze ibyifuzo mu mazina sibyo bituma akora shobora no kuvuga ibintu bitanahwanye n'ibyo afite ubuse umuntu akubwiye kurya umuceri no kurya inyama kandi mu rugo hari umuntu ugomba gupfa ubundi wahita mwiki ariko Yesu iyo yiziye ntabwo arewe umuceri ahubwo abanza kuvanaho urupfu akazazana umuceri hanyuma kuko iyo yiziye aba yaje haleluya ubundi hamagara Yesu aze iyo Yesu aje mu kibazo cy'umuntu ntabwo areba hafi areba kure mu gitabo cya Yeremiya yavuze ngo iki yaravuze ngo ntabaza ngo ndagira gute ngo nimara kugutabara ngo nkwereke ibikomeye biruhije utamenya umuntu ntabwo amenya ibiri hirya ariko Imana yacu imenya n'ibiri hirya kandi si ibimenya gusa ahubwo irabikurikirana ikabibyaza umusaruro ikajya kubishyira muri gahunda ariko haleluya nicaye hariya uriya mudamu twari twicaranye nyine Imana imuhishurira amakuru yanjye kandi koko niyo buriya niyo burimva Yesu ashobora gutuma nza hano nje gufasha abantu nanjye nje no gufashwa hambwira kanzengereje nari mfite umwana amaze iminsi nk'itanu yagiye gukina komereka ijisho amaze iminsi muvuza ageze uyu munsi ndwasubiye ku ishuri asimbura na murumuna we bigana ku kigo kimwe nawe atashya ambwira ngo ararwaye ariko Imana ihishura ko ari abadayimoni bagira ngo umwe azajya akira undi arware basimburane none ariko ntabwo yambwiraga ngo nkuke umutima ahubwo yambwiraga ko akabutindi Yesu ayikuyeho mwamumera amashyi umwami wanjye yatarashoboka ntabwo icyubahiro ubundi dufite Imana ikurikirana imiruho yacu igashyiramo n'ibisubizo ikurikirana amaganya yacu ikurikirana ibitugu ibitwugarije ikabyahukamo kugira ngo tworoherwe n'iminsi nuko Yesu wacu akora nuko Yesu iyo umaze kumwumvira ugakizwa neza ukamutunganira ubundi njye mu mushinga witwa kunezeza Imana ikumva uko ibaye uyu ntabwo agenda ubusatuzi atansiyo witonde we njye sindi umusatuzi uzamenye njye sindi umusatuzi ndi umuntu mukuru ngomba gukora ibintu mfite nzi icyo bisobanura njya gukora umushinga wo kunezeza Imana ikumva uko ibaye nari maze kumenya abantu Imana yashubije bavanye mu gitebo cy'umuruho cya kabutindi w'umuruho bigira nabi nsanga nanjye niho narindi
niho kandi nanjya nkuye ndavuga ntiratanya kubaho Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana wowe ukuraho ibyaha by'abari mu isi nujya kwa Rudolfi ko baguteye umubabaro uzaze kwa papa tunda nkuvura umubabaro umuntu uvura Imana umubabaro samagambo ahubwo witandukanya n'abanyange sombi witandukanya n'abagabo babi witandukanya n'abagore babi witandukanya n'abarwana n'abazengereza abantu witandukanya n'abanyabyaha Imana igafashwa kandi ndashimira Imana Imana yanjye yafashijwe irarije Imana yanjye yafashijwe ikagubwa neza ni ukuri niyo nasenga makeya ntabwo byayibuza kuza kandi izana imbabazi ikazana ihumure ku bantu niyo ndabanze kera nari ntuye mu rubonobono ubunsigaye ntuye Masaka kuko Yesu ajya amenya n'abantu batuye nabi akamenya n'ahantu imodoka itagera akamenya ahantu hatagera umuriro mbese Yesu ajya amenya birya n'ibi byose muhibikana nabyo ibyo turwana nabyo Yesu arabizi niyo mpamvu icyo nkundira Yesu ahantu hose arahasuzuma reka mbaganize nitonze mutagira ngo nasaze uzi ko Yesu agenda akasuzuma n'inkono itabamwe ibiryo atangaza ko azazana ibiryo avuye kureba ko murya nabi agahita yemera ibiri yemera icyakura agera mu myambaro mwambara iyo nitwa Uwiteka uri ipfubyi njyewe Uwiteka nzakurera kandi uzaka barakwanze ariko ajya njyewe Uwiteka nzaguheka bakwimye keya njye nzayiguha bakwimye amahirwe njye nzayaguha pundi ugomba gukora igiseta nababwiye ngo iseta ugomba kuryoherwa n'iseta banze umenye neza ye kubanza gusobanukirwa Yesu uwo ari we ukamenya ko akora imbere n'inyuma ko hose arashoboye arabasha amaze kuzuka abwira abigishwa be abango tuvugana na hawe ubutware n'ijuru no mu isi mfite ubutware afite ubutware ibintu Yesu afite ni ibyacu ibintu Yesu afite ni iby'abahungu be n'abakobwa be amahoro Yesu afite turayemerewe mwabyumvishije ibyishimo Yesu agira adahamwo mbamba reka mvuge neza mama ibyishimo Yesu agira adahamo akadupakira ubundi kuba muri Yesu ukaba uvuga ngo genda umunyagahinda wagira ngo ndaka buryo ukorana na shitani kuko Yesu agera ahantu byapfuye agashyinduramo ibizima agera ku ntimba akayitimbura kera kanza nkuvuge neza mwami wangu agera ku ntimba numvaga ntanjye mbangabiye umwami wacu agira ku ntimba akayitimbura akati wa kintu ndakwiyamye akavuga ngo ntanze itegeko ko uyu muntu wishwe n'intimba azajya seka yaba yariye cyangwa atariye ndavuze ngo naseke umuntu akajya seka kandi wabo bose baranguza agahinda iyo ageze mu muryango biyahura reka mbegere neza mwa iyo ageze mu muryango aho biyahura arava ngo agenda avuze ngo kwiyahura yabujijwe gutegereza Imana ukama umwanya mwiza w'abatiyahura iyo ageze mu muryango urimo karande ndavuga kwakira Yesu neza ugakizwa neza ahindura ibintu agukeba kuginyita kibi akagushyira ku muzuko wiwe jambo ry'Imana niko turisoma tubabwiza bwa Yohana igice cya mbere ravuga ngo icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye mwamumera amashyi n'imburu this way yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo ngabo ntibabyawe n'ubushake bw'umugabo n'ubushake bw'umugore babyawe n'Imana iyo umaze kubyarwa n'Imana rero ukora nk'abana b'Imana urya nk'abana b'Imana wambara nk'abana b'Imana uvuga nk'abana b'Imana usinzira nk'abana b'Imana urota nk'abana b'Imana ntabwo ukiri ugombye kujya kwiba hari abantu bafite ibigambo byabasagutse ngo nta muntu ukiri atibye ninde wabikubwiye ko ari umuntu w'abadayimoni wakuzengereje iyo Yesu agukijije ukiri utibye sibyo rata twabanye na Yesu dushonje turihangana turamukora gubwa neza utugeze mu cyerekezo cyiza sibyo rata iyo hari ahantu ugera nyiruka vuti Yesu rata ndagushimiye ko umuzuko wawe wangiriye akamaro kandi iyi kampani uyu mushinga ndawukunze ubwami bwawe ndabwemeye kuko nibwo buruhura
kandi ubwagenda bwemera kuko ni wowe usura udasurwa uba wahageze umuntu wawe yarwaye uba wahageze ariko haleluya somi jambo ry'Imana yo ntaza kwirangiza byo ntabwo wabirangiza byose ahubwo no kugera umuntu anoshaho uko ashoboye nabandi bakanoshaho kwaba dusome jambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Matayo bice byaho 7 ubutumwa bwiza bwa Matayo bice 7 dusome ku murongo wa 13 ubutumwa bwiza bwa Matayo bice 7 twasodihe ku murongo wa 13 haravuze ngo irembo rifunganye munyure mu irembo rifunganye kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi abayinyuramo ni benshi ariko irembo rifunganye n'inzira ijya kurimbuka iraruhije n'inzira ijya mu bugingo iraruhije kandi abayinyuramo ni bake mwirinda abahanuzi b'ibinyoma baza aho muri basa n'intama ariko imbere ari amasega aryana muzabamenyera ku mbuto zabo mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku bitovu nuko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza ariko igiti kibi cyera imbuto mbi igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi kandi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza igiti cyose kitera imbuto nziza kiracibwa bakakijugunya mu muriro nuko muzabamenyera ku mbuto zabo imbere gato ya Matayo aho ngaho mu 19 bya Matayo nanone rero ku murongo waho wa mbere aho ngaho mu 19 imbere gato ya rwose Yesu akiza wavutse ari impumyi akigenda abona umuntu wavutse ibice 9 ni Matayo narimaze kugera muri Yohana ahubwo Matayo Matayo ibice 9 Matayo ibice 9 dire ku murongo waho somera abana beze uko muvuga ati oya kandi koko nibyo niba tugomba gusoma namwe mugasoma kugira ngo tuzaje umuntu wapfunyikira 9 murongo waho yavuze ngo yikira mu bwato arambuka agera mu mudugudu wiwabo bamuzanira ikirema kiryamye mu ngobyi nuko Yesu abonye kwizera kwabo abwira icyo kirema ati mwana wanjye humura ibyaha byawe urabibabariwe abanditsi no bamwe baribwira bati uyu arigereranije ariko Yesu amenya ibyo bibwira arababaza ati niki kibateye kwibwira ibidatunganye mu mitima yanyu icyoroshye ni iki nukuvuga nti ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa nti byuka ugende ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha byo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira icyo kirema ati byuka wikorere ingobyi yawe utahe arabyuka aragenda arataha abantu babibonye baratangara bahimbaza Imana yahaye abantu ubutware bungana butyo amen mwakire ijambo ry'Imana tumaze gusoma amagambo yavuzwe na Yesu ubundi byo dusoma byose nta muntu wabivuze uretse Yesu aya maramba y'ukuzimu nta muntu numwe ku isi wigeze yamenya uretse Yesu uza aho aba akamenya n'abayajya mu kuntu bagomba kuba bameze akamenya n'abajya mu ijuru kuntu bagomba kuba bameze kuko aho hantu hose Yesu niwe uhategeka ni utegeka ni uzamura ni wowe abwira abantu ngo munyure mu irembo rifunganye kuko inzira ijyana no kurimbuka n'ingari ubonye tekereze neza irembo urimo inzira urimo ni ingari inzira urimo ni irimo ubugingo ubundi abantu bajya mu ijuru bafite izobera n'abantu bamanuka bajya kurimbuka bafite izobera buri muntu wese afite urubuto ironji rigira urubuto rwitwa ironji iyo turigezeho muri iyi minsi ikintu cyitwa ironji kirahenze n'imbuto zirahenda cyane kuko imbuto bukabisa buzirahenze ariko ziraryoha ibonye umuntu avuye guhaha agahahamo n'imbuto tumenya ko Imana iherukanye nawe
rwose muhuye azifite atarizageze no ku meza azifite guta mu ishashi yandi biribwa hani buto ravuga ati kabisa umwami hari icyo yakoze kuko umuntu urya imbuto aba yabanje ibyo kurya bindi ko ntekereza ko utajya kugura imbuto kandi na kawunga byanze ntabwo abanze imbuto n'uyo wabona abana bagiye kurya bakabona uhibikanye imbuto ntabyo kurya bafite bati mama mumufashe dore ubwenge yabubuze ntabwo rero bajya kurya saa sita ngo uhite utegura imbuto ngo umusure ku ishuri imbuto reka ahubwo niyo bazirya bakubaza ati ibyo kurya biri hehe ariko imbuto ziraryoha na Yesu rero atanga urugero arabanga ngo munyure mu irembo rifunganye kuko inzira ijyana kurimbuka ari ingari ubundi abantu bajya mu nzira ijya mu ijuru bera imbuto niba hari ikintu kibishye mu buzima shaka mabwira n'abaririmbyi mujya mwakira abantu ngo korari yanyu ngo yabyibushye ngo Imana yongeyemo abantu banzu bazuye umuntu ko akijijwe neza nibura azagwe nibura yabanje gukizwa siyo wakira umuntu byamupfubiyeho ngo mwakiriye abantu baza kubaza kwakizwa ngo ugere niwabo ubanze umenye neza abo yazengereje mubone kumwakira rega harije mwakira abantu babatera imizengero mukagira ngo bafashwe barimo naho kumbi bahereye iwabo bari bashigaje mwebwe none se ubungewe ndi umudiyakoni najya kuzengereza abadiyakoni ntahereye kwa madamu kwa sheri wanjye no ku bana banjye no mu baturanyi ubundi uhera kwa kwe uwo mushiho ufite ntabwo wadushihura ugeze aha ahubwo wahereye imuhira ukurikizaho bene wanyu ukurikizaho ba nyokobukwe na ba sobukwe ese ubwo turi umukirisi tujya mu ijuru wanga nyokobukwe ubundi uhetse abadayimoni batari munsi ya turuwasa umuntu yanga umuntu wamubyariye umugabo uzi ko ufite abazimu bakasha umuntu yanga umuntu wamubyariye umugore uzi ko uri umugome ariko umuntu wanze sebukwe we wamunyweraho amazi akanga nyirabukwe we ngo azagufata neza azakuri gasura umuntu uri gasura nyirabukwe rega umuntu uri mu Imana ntari gasura ahubwo arahuza umuntu uri mu Imana we aroroha ariko haleluya nari nanze gushaka umugore kuko navukiye mu rugo rubi rutagira akayana nkeya rutagira Imana ivuga rutagira mwebwe mujya muvuga ngo yakuvangiweho njye sinigeze mbona nuza ngo havangirwe rekarakaraka niyo mpamvu nanjye amaze kwakira Yesu nashyizemo akabaraga nti Yesu nkomeza dukorane nshire mbese kuko imibyizi yose nari gusatanga nkiri umutoranyi itange rugo wasitaraga ukikubita hasi papa agahita ashaka umuhina huri ubwo ndavuga ati pole baza pole komere rekarakaraka ushaka umuhina tirugenda rwasabirwa akavunirwa umuheto ukimara akiwutoragura wabyukaga gukubita imwe cyangwa ibiri ariko nagukizwa n'amaguru ukabyuka ku ngufu ntahumure narike nabonye ndashimira Yesu nanjye ndashimira Yesu kuko iyo mvuga ibi bintu ntabwo ari bikomere mfite ahubwo Yesu amaze kunyakira yantinzeho cyane amvura za kabutindi zose aranyondora bye aravuga ati wabuze keya ndayiguhaye mfite abana benshi mu rugo mfite abuzukuru mfite abasore beza cyane bakunda gusenga Imana mfite ibihungu byubaha Imana nanjye na mama wabo iyo turi kumwe rero twagosora ihema ry'Imana Imana igubwa neza ikavuga amateka akomeye iyo mu rugo Imana yaguwe neza ikazi muhira igasanga nta munywakanyango uhari igasanga muracyari ku muyoboro mwiza ivuga amagambo ikavugira n'abahungu banyu ukuntu bizagenda ikavuga n'abana bari ku mashuri ikavuga n'ubukwe bazakoresha ikavuga ko abantu baziyoboranye izabavumbura ikavuga ko izica abakonikoni ikavuga ukajya uvuga uti okay ariko haleluya ntabwo ari Imana tubara nta mu rusengero ngo nigere mu rugo icecece ahubwo no mu rugo turakomezanya unaje nirukanka uriya muyobozi arimo kumbaza ngo papa tongo ninde waguhamagaye nge nahamagawe n'umwami ukomeye nahamagawe na mensia ati papa tunda twende tugende twende kakiru papa tunda kwenda twende tugende ku muri marafiki yangu ubuso wagira ngo Yesu yabitakaza niba hari abantu yakiza ubumuga yamperaho niba hari abantu yakiza gukenyuka yamperaho kuko avuga ati ningutindana hazakira benshi nibuke ko hari n'abantu Yesu atafata umwanzuro wo kwica kugira ngo arebe ko yakize igihugu kari agasanga uri umugome kabatiri nta kugo muzasome bibiliya neza muzabibona burya yafashe umwanzuro wo kwica Hamani agira ngo abantu bakire iyo atakica cyari kwica benshi aragifata ati gikunda kwica nanjye uyu munsi ndagihotora nitwa Uwiteka
ntabwo cyakuze kutagira umushinga wo gufasha abantu ukagira wo kwica abantu imana igufatira umwanzuro ntihagire umuntu uyivangira iyo ugize umushinga wo gushyigikira abantu wo kugirira neza abantu imana nzakugira umuntu ukomeye uzatunge benshi imana ikigisha igice cy'ibintu byiza ibintu bikabyanga ariko haleluya ariko haleluya ubundi mu nzira ifunganye umuterankunga w'iyo nzira ni kirisitu niwe muterankunga ushyigikira abari muri iyo nzira iyo uhagurukiye kwanga umuntu uri mu nzira ifunganye ntabwo urubanza uwo muntu arugucira ahubwo ashebuje niwe muhangana iyo uri mu nzira ifunganye wumva ijwi rya bose wumva ijwi ry'umukunzi kandi ndajya nkubwira ngo iyo uri muri iyo nzira bagenda bakwanganyaho amahage kugira ngo urusheho kwera imbuto nanze gushaka umugore nanze ko buri gushaka umugore bihwanye no kurwana nanze ko nta muntu uvugana n'umugore hatajemo ingumi n'imigeri ngo byemere nanze ko yavuze bikanga kuvamo kubona bibonaga iwacu nyine yavugaga rimwe kabiri umwase hafi ingumi yabaye imiriri igahita yaka maze gukizwa rero ngira ubwoba bwo gushaka umugore abantu nshaka umugore ntabwo nzajya mu ijuru ko namaze kumenya ko nta muntu urwana ujya mu ijuru nta mu rwanda ujya mu ijuru nahinzi ko nyine ariko bizagikoreshejwe ndi umusore mbese ndangije ariko mba umunyamasengesho ko natangiye kuvuga ubutumwa nkiri umunyagice ntangira gushakira yesu abakobwa nshyira yesu abahungu nshyira yesu natangiye mbese kumushakira abakira kuva kera kandi n'uyu munsi ndacyakomeje nta bintu byinshi intege ndashimira yesu ko ajya mu mwanya ubohotse mbundi mwubohotse ntuze kunyitiranya nyine ubundi mu bushobozi yavuga ati tujya ahangaha singomba kubisengera kuko yampaye ubushobozi yamaye ubushobozi yarabumbaye kuko ashaka ko nzakora byinshi yagenda ashyiramo imiyaga nyine hagenda ashyiramo imiyaga we ariko haleluya rata noneho kuburya kwegera imana nabyo ni byiza noneho nkagira amavuta nkanga mbese nkumva nashaka kuzatendeka abakobwa nkumva nshaka muri iyi minsi abatipi baruhungu bateye ubwoba wagira ngo nawe namaniga huzuye umuntu wese umuntu w'umukirisitu muzima agira sheresha eshatu kandi wabwiye n'abafite eshanu muri bombi harimo sheri cumi n'imwe kandi kujya kurya neza kuyongobeza kuko ari nk'inyamaswa akwita sheri ariko nta nubwo ariheza neza aravuga ati she nawe rero waba umwasama ngo she ni wese aribwiye wenyine afite abandi bane ahamagara ku munsi kandi bose arabarya mbese araryana we araryana sha nanze ibyo bintu rero ndi umusore ntizwa neza noneho numva ububasha nawe ufite bwo gukorera imana njya mbaza yesu ukora nari nibutse amateka yesu amvana mu kiza ahantu habi mbwira yesu ntinone nawe ushyigikiye yuko ntazashaka umugore ngenda mfite ibihe byiza ntajyangwe na marari ndagenda ndapfuka bampamagara yesu ntimusobanurira kwemeye ko nzagukora umugore tumwihorere kugira ngo nzaze no mu ijuru ngiye gupfukama ngo mbaze yesu uwo munsi arampaye sheri nge nagiye rimwe njya kumubaza kumusobanuza ahita amasheri tubana tubyaranye imbyaro n'abuzukuru kandi ndashimira imana yampaye umudamu utameze nkawe ndashimira imana yakujyanye ahandi ntikunzanire iyi mizengero wateye uwo mubana ni ngewe ubuyoherezaho ndashimira yesu wakujyanye kure yanjye mwami nguhaye icyubahiro warakoze kuko ayo narize yari menshi iyo nongeraho n'ayawe ndamushimiye nzi icyo mushimiye si ntabwo nirariya nzi icyo mushimiye yesu mu tubyaranye imbyaro umunani nta ngumi n'imwe ndamuha cyangwa ivi ry'umugongo urumva rata yesu adahari yaje afite yesu we yabaga muri korari z'abana njye ndimo kwinywera urwa yose kuko ntawigeze ashyizwe iwacu nakijijwe ndi mukuru n'amezi ubwanwa iyi ndimo nimwe rwa yose naramubaje ntise imana yakubwiraga ngo iki yabaga yanezerewe yakubwiraga ngo iki yaguwe neza wayikorera ngo yarambwira ngo izamu rugo rw'umugisha urumva nyiravuga ngo munyongeremo izindi irimo umubwira umugabo w'umugisha urumva yarabaga nko muri korari agira ngo niwenda ni muri waririmbye kandi aho njyewe yesu arandeba mu gituro kibaza avuga ko azandusa akamuha umugabo umeze nkanjye kubona umugabo umeze nkanjye ni mwiza tujye nta bitikungira reka nta bintu by'ibi ibyo bintu by'ibihane byo kuzengereza mugenzi wawe reka ubundi iyo uhetse iyo dayimoni zakuzuye uzengereza abakwegereye abo ni abazimu urwaye ahubwo yesu uyu munsi akuvure umuntu arya uwo yashatse ubwo se waba wabarira n'indi umuntu arya abo yabyaye
umuntu arya bene wabo rekareka umuntu urimo yahabwa aryana ahubwo umuntu urimo yasahuza abantu umuntu urimo yasihanganira mugenzi we ariko haleluya haleluya ejo bundi rero cyambwiye ko burya kubana n'abo twashatse amahoro ni byiza cyane badusengesha igisho rya batuma tudakenyuka ejo bundi mutamu wanjye yaraje noneho imana imuhishurira ibintu bikomeye twicuye arambwa ati papa tunde we ati ndotse ibintu we ati mwami we ati we sinabishobora naho ubwo ngo arose mpabwe igare ryo kutaha ati we yamana andi mu mugongo oya mana nago nashobora gupfakara we oya we nkajya nonje numva amavuta yego rata iwe ase wowe ubundi iyo uri igica abwira imana ati mana iki cyago uzakinyiza imana ati nzagukiza ka butindi noneho wowe rero ngo uri papa w'abana imana izi kuri icyago niyo mpamvu yavuze ko izamukiza ka butindi erega iyo uri mubi umuntu mubi ntabwo wamuvuga byumva yagukura amenyo inshuti yanjye ahubwo wongorera imana ikakongorera yuko iza ubu hari abantu bafite amakuru y'ijuru yuko imana izabakiza bya kabutindi byose njye nasenze ntabwo nari ngijwe nabwiye imana ngo yice papa kugira ngo tugire amahoro kuko njyewe nabuze kaya kubera mama yaradukundaga papa yamukubitaga inkoni nyinshi zamurembya mama akahukana zakorerwa akagaruka bakongezamo izindi yahoraga muri uru rungu kuva twavuka nabonaga mama aza gatoya agasubirayo bakongezamo izindi urumva wowe utasenga nabwiye imana ngo yice papa ngize ibyago yanga kumwica cyokora mama yarohewe maze kuba gasore numva mama ntangiye kuzana ikintu cy'agapinya numva duhinguye yagiye kumuzengereza uko yamenyereye kumucancamira kumwahuranya ndavuga uyu munsi ngiye gutendeka papa mpita mpagarara neza duhinguye saa sita urumva mu burasirazuba zose navukiye i Kigali mbona agiye kumukubita ngo yongere asubire kwahukana dusize ndavuga uyu munsi ngiye guhita ntendekana na papa mpite ndengera mama ku buryo mbese numva agapinya karimo mpagarara ntagiye kumukubita ndavuga nirebesha nk'injangwe yarakaye ndavuga nuse n'uyibeshya use n'umukoraho gusa wirebere ndavuze nguse mama abonye nawe nasizoye ahita ajya mu rubavu rwanjye agahungu ni keza nanone ahita ajya mu rubavu rwanjye numva agiye mu rubavu rwanjye ajya ku ruhande rwa yavuga ati numva aravuze ngo ngaho se nyine ni kibeshye gisa n'ikinkoraho ubwo nyine araha nka dendo yarakaye kandi koko papa yarebye ukuntu mpagaze ahita atinya yajya kumucancamira tugahuza amaso uko iminsi yazaga nubwo atarakijijwe yamuretse kubw'imbaraga Yesu ampaye kubw'imbaraga z'agasore yabyaye muri make yarananyanze mu mutima ntiyabimbwira ariko ndavuga ntigiye kurengera mama uzi kubura mama wawe kandi ahari ngira umubabaro mwinshi ariko Yesu nanjye agezeho ampa umunezero mu bantu banezerwa ku isi ndi mu ba mbere niyo ntariye ndanezerwa n'ibibazo bihari ntabwo unezerwa ko amafaranga menshi ahari ahubwo unezezwa yuko imana izi ikibazo ntabwo unezerwa ko kashize imeze gutya ahubwo unezezwa yuko Yesu azi ikibazo cyane aho rugiye gukomera aho bindusha imbaraga Yesu nsanga yahageze ndibuka mfite ibihungu bitandatu navugiye abahungu batandatu hari umuhungu umwe n'umuntu umwe nabwiye ngo papa tu ufite abana bangahe kuko abakobwa banjye bose narabashyingiye kandi nabo ni abanyamasengesho murabyaye abahungu batandatu n'abakobwa babiri aho kugira ngo ashime imana ko bampaye abahungu mbonagize ikibazo uzi ntasho yampaye erega mu gipagani bararushye yarambwiye ngo papa tu ngo ni ukuri kw'imana ngo wabyaye abazagukubita ntiyanambwira abazampeka ntiyanambwira abazamvura bari abadogiteri ngo nabyaye abazankubita ni ukuri kw'imana ariko ntabwo namurenganya abimenyereye iwabo azi ko abahungu b'iwabo bakubita basi ntazi ko abanjye bampakeya bagera mu rugo ati papa ijoro ryiza papa urotima ubwo yanyambuye ibyo kwa papa ampa iby'umuzuko kuko iyo mpura n'ibyo kwa papa nari kukuba ngushije ishyano ariko haleluya rata haleluya mfite umutama w'umusirimu n'ugengwe n'abandi kuko navukiye hari mu cyaro iriya iburasirazuba ahantu inka zanyweraga aha nanjye nkanywera aha ibizi bidatetse bituma rero mpa umudamu uvuka mu mujyi kugira ngo ajya mpa uturyo twiza mbese ndebe ko ibiyoka byagabanyuka ndashimira Yesu wandebeye yarandebeye we haleluya
Yesu nakurebere kandi akugirire neza ariko haleluya umva rati ijambo ryatubwiye ngo nimunyure mu irembo rifunganye ukizwe neza reka mbabwize ukuri kizwe ibyaha neza ureke kuvuga ngo nsengera aha ngaha kuko nundi aho usengera uhameze nko mu gihuru kitari mu Imana kuko gusenga itakwemera aho gushatse wabucecetse kuvugira itakuvugaho ahubwo ceceka kizwa neza wa Imana Imana guhe umugisha nshuti yanjye tiherukana kera usenga ndabyibuka najyaga nzahanga gusanga keretse niba atari si wowe se hano bajya guhasengerana mbere kuko ndibuka ko ariko warutarabye wahari menya nagiye mbona nkabona ariko Imana yashyizemo amaraso nanjye yampaye amaraso nzi ko nari gatoya mfite ibiro 61 undi hejuru ya 80 umwami yaravuze ati reka ngo ukenyeze amaraso wari warayabuze ndashaka ko uzajya ugenda imbere ukaberwa n'inyuma uzajya ugenda azajya mvuga ngo kuraje ngo kuraje ereka ibintu byose yasa guterekaho abona uberewe kandi akavuga ati witonde ugabanye akavuyo we kwiryagagura igenze neza niba ushubijwe genda neza ariko zimyira turi hanze ahangaha umuntu ngo yashubijwe yajyaga yitabe ngo karame wamuhamagaye mbe waramutse Mariya yego kandi mbere yavugaga yego none yego ariko ara ngo bigaragare ko atakitaba neza gabanya ahubwo itonde ariko umuntu ujya mu ijuru aritonda umuntu ujya mu ijuru agabanya ibiciro umuntu ujya mu ijuru agabanya akavuyo umuntu ujya mu ijuru ababarira abandi umuntu ujya mu ijuru agira impuhwe umuntu ujya mu ijuru arakundana umuntu ujya mu ijuru arizera umuntu ujya mu ijuru usha ni umunyamahoro ahesha n'abandi amahoro umuntu ujya mu ijuru ntarobanura ku butoni umuntu ujya mu ijuru ntarema amoko ahubwo abonye ko ari ubwoko bw'Imana umuntu ujya mu ijuru ni agati katewe n'Imana kujya mu ijuru ni byiza gukizwa neza ni byiza ariko haleluya rata ariko haleluya gukizwa nabi bitera umwako byorora abadayimoni na nyina w'abadayimoni iri jambo ryitwa kurimbuka amaze iminsi tome igitabo mfite ikibazo bavugiye rivuga abatumwa ureba abagore ka mucuti zanjye murahorika ijambo ry'Imana abantu batangiye neza ngo bagahindura bajya muri ya marembo y'ikuzimu akamenya ikintu azize ko Yesu amuga ngo igisha neza akabyanga igihe no mukamutegereza iyo avuye mu mubiri atarumviye Imana ngo ikinyuru kimuzirika amarembo y'ikuzimu ntabwo ari irembo rimwe ngo hari amarembo atatu ni igitabo kiriho paje zirenga 133 amarembo binjiriramo ngo hari n'inzasa yazagihe nomo umuntu upfuye yaramenye Imana agahindukira agakorera shitani ngo dayimoni satani ngo ikintu kimunezeza ngo ni ugushinyagurira umuntu wamenye Imana agatakaza Imana akagaruka kwa shitani ubu ngubu twese tuba turi ku rutonde rw'abahigwa gutakaza Imana ngo azadushinyagurire ariko Yesu nawe atubereye maso aduhagarariye ahirengesha dufite intwari yanesheje uzi ko Yesu mu butumwa bwiza bwa Matayo ibice byaho 15 bwa Yohana yavuze ngo iryo shami ryera imbuto ngo data ngo agenda aryanganyaho amahage ngo arusheho kwera imbuto iyo urimo wera imbuto wongera ingabo zishinzwe gutekana iyo ugiye kugwa mu cyaha ati havi n'umuntu ashobora kujya kugutura mu cyaha Yesu akamugonyora utari wasenga kavuga turashaka kwica urubuto ndagusya niyo mpamvu tutarwaye icyaka abantu ngo batakaje insengero bagenera baragotomeramera nk'abari ibyiyone umuntu ngo areka igikoma ngo ubwo batagisenga ngo ndumve icyaka cyaraje ahubwo n'undi wasenganaga abazimu batakorohe urusengero se ko Yesu twakomezanyije yaragiye hehe nibi byugi babikinga iminsi 600 twakomeza Imana yacu niyo ya madirishya bayakinga sha ibi byuma bakabizinga twakomeza amavuta y'ijuru ntabwo ava mu byuma ava mu ijuru ntabwo Imana yacu ica mu madirishya ica mu mutima uboneye ariko haleluya Yesu rero ndireka ndangize kuri ngire rivuze ngo Yesu aba bamuzanira umuntu urwaye ye bagira ngo barwaje indwara y'ubumuga Yesu ababonye indwara y'ibya Yesu ahitote yumva ijambo yahereyeho sha uzi umuntu amaze gukiza ibyaha ko atangira guhumura nk'uwiteye kuri utuwiteye parufe yahereye ku ijambo rivuga ngo mwana wanjye mva aka kantu nishaka kutahira akangaka mwana wanjye humura ibyaha byawe navuye ibyaha hazaza
urabibabariwe humura ye umuntu ufite humura y'Imana ubabari ibyaha humura nakataje kazaza humura y'Imana kwabari ibyaha umva iyo yose amaze kukubara ibyaha ajya no mu ndwara zawe akareba so kajya mu bukene bwawe iyo maze kumwiyegurira erega nihame kuri we kubera avuze ngo nimubanze mushake ubwami bw'Imana nimurangiza no gukiranuka kwayo arajya yaza kuvuga ngo hari utundi tuntu twari kuzamenya kwayo twasagutse ku baturage iyo avuga utuntu tundi bajya no utuntu twaturi tumeze nk'inyongezo oya yaravuze ngo ibindi byose muzabyongererwa bivuga ngo Yesu azi ko dukeneye imyambaro niyo mpamva yiduha azi ko umukobwa akeneye umugabo yicuka n'ibintu byabaye nabi mwitonde musenge mutisengesheje umuntu areba umuntu uko angana waba uri umukobwa waba uri umumama kujya abona ukuntu agutuburira neza nyine kabanza kakubaza uri waba uri umukobwa kujya abona ukuntu aho ahera agushumuriza kabutine niba se ari Imana yamubwiye uwo uri we arinda kukubaza kubera yabona ufite inda nk'iyi ngiyi naje nteze ati za modoka irazongere kubaza ko abantu bafite inda bose bafite imodoka yako zigena n'imodoka nuko ndashimira Yesu wanyemereye ko azampa imodoka nanjye kuko yindi kwireye imodoka ariko ntabwo nakugonga ahubwo naguheka erega iyo wigize umugome Yesu abona guhaye n'ipikipiki ko abantu bashira akavuga ati ndiguhaye wabamara ubazi n'abantu bari muri mwebwe bameze nk'ibisambo batajya basangira n'abandi ukarya ibifuka by'imiceri hajya n'uza kurya mu rugo ukaraba nk'uza kumwica ataha burya byose Yesu arabireba umuntu yaza kugutirira ntumutize ahubwo ntunamuhe ukamucyurira inkyuro nk'eshatu kuburyo ashobora kwiyahura avuye hamwe amuvuye kubona Yesu azi abantu barimwo bamushaka ariko ari n'abagome Yesu azi abantu nta kikuvaho wamugana uretse umusatsi Yesu azi abantu bafite abakozi bo mu rugo bakindagura amapaki y'imigati umukozi wo mu rugo agaheruka kubura ibishingwe by'imigati atajya umugati kubera ubugome ufite Yesu azakurutsa uri umugome ahubwo reka arahabutaka Yesu azi abantu bahemba abakozi bakabemera ko bahemba amafaranga menshi ntayamuhe akamukata n'igitunguru cyashiriye umwaka washize kugira ngo ayamareho atahimba akajya avuga ngo akataboza mu rutoki Yesu azi kuri umugome azakugwa ku gikanu uzi ko uyu mwana nyarire abatabyaye abatabye bamunyarire nurangize umukate agataye ke myiza imoso Yesu azakujwibura azi kuri karaburi wigira nk'intama ari kuri isega Yesu azi kuri isega ribi cyane ahubwo bavuga ko bazi Imana ariko imirimo bakore kabihakana ngerageza umukozi urumva mfite umudamu w'umusirimu uzi kugura imyenda y'abana myiza ntabwo ndi umusirimu hanze ngo abana banjye bamere nk'abantu bambara ibicocero iyo ugeze muri karitsiye abana basa neza nabo kwa papa tunda basa neza imbere ni ukuri si nkubeshya n'umuntu uzaza kurambagiza iwanjye azaba afite n'umugisha so ufite umugisha ufite ibihungu bitanywe itabi byanywe amasezerano mfite agahungu kiga ukageza ibutare niho karimo kwiga Imana iherutse kuza itwataramiye Imana yaguye neza imuhira kuko yaje guturanyamo abakozi imbyumva sha ihageze navuga ngo vasha ariko Imana yacu irakaza ngo mvasha wa mwana we nutankorera nzakwica manifite mbese ntabwo yamugaga yayigomeye ahubwo yarimo umurimo ijya bimukangure kuko imushaka kuri tere kandi koko nakavuga bote yohe iyo kavuze nanjye ndicara maze iyo kageze ku rusengero nkagaha isaha imwe bavuga ngo nzajye ngaha amasaha abiri karavuga ukajya wakamize ubutatu bwera kamize Imana karavuga mfite abahungu bavuga mfite abahungu bavuga iyo nicaye ndi mushumba wabo mpita mvuga ni yego arataye Yesu Yesu warakoze nyicira umwaku navukiye mu myaku none ndi umunyamahirwe yo hano Imana kwa kobwa wanjye Imana yo iyo mwubashe Imana itinda mu rugo Imana itinda mu muryango Imana ihindura ibyanze guhinduka Imana irakuremera ikakuremera ibyishimo ikakuremera ibigega ikakuremera umunezero ikakuremera icyerekezo ni Imana irema icyerekezo ikagiha umuturage ugana mu ijuru ariko wayoshye ariko hataleluya ndamubwira nguza uwo muhungu cyo gukora niyo yagera mu rugo isaha igeze ya repetisiyo ntabwo yirirwa arya ntakavuga ubutumwa kakanyamasengesho
musanga gahora mu masengesho busa bese usanga ihungu biri mu masengesho bicecekana byavuzwe n'Imana bose baba bafite amakuru ntayo navuga babaye bavuze umfite uwiga setandire hari mu gatatu segonderi ubo arimo kumwa ngo papa ngo arimo gutanga gahunda z'amakuru y'ijuru kandi ari ku ishuri akayabwira abakuru bati mu gahunda gutya na gutya mubwire uyu mwana gutya yitonde kuko Imana yansanze umbese mfite ihungu ikorana n'Imana urumva umuntu ukorana n'Imana ntabwo yiyandarika reka niba ushaka ukorana n'Imana reka kwiyandarika uravuga ngo urasamba n'urumugore abana bawe bazagutanga urasamba n'urumugabo abana bawe bazaba imfizi y'agasosi kwaba bazimu bakokamye batuma utanyurwa n'uwo washatse hato ngo uzakubita umwana nigeze guhamagara umwana w'umukozi wo mu rugo araza ageze mu rugo ngira ngo ni umukobwa muhaye akazi bamumuhaye umuntu bamumuhaye arimo gasata ngeze mu rugo nsanga arimo gutuka abana kuri nyina ntekereza kujya ari wanjye ugatuka abana kuri nyina inaruka gakera nsanga icyo gikobwa kiratuka abana kuri mama wabo ye naho ni ikiraya cyakutuye ntabwo nari mbizi ko yakutuye ndamubaza ntaryo uvuka hehe arahambwira nsanga aho hantu ndahazi nsanze mazi nsanga mama we ndamuzi kuva kera we ntabwo arazi ko muzi nsanga ndamuzi nsanga ingeso abamo mama we yazitangiye afite nka 12 burya rero hari umwana mwihohotera abana hari umwana ukora ibyaha afite 14 wewe atangiye ufite 13 ahubwo wewe atangiye akurengejeho 2 hari igihe ugera ingeso y'icyaka abana bawe mu maraso bikajyamo ukigeza muri Yesu ukajyamo neza n'abantu bakajyamo neza abavura kabutindi agatangira icyari cyozo gishyashya ariko hataleluya ariko hataleluya abwiza ukuri ubu ingingo igezweho nimwumva n'abavuga butumwa murimo gutumira barimo kugira bavuga batavuga ikintu cyitwa icyaha mumenye ko bamaze kuruhama kuko icyaha kuva mu cyaha ni ingingo kuva aha umuntu ariko reka nkwereke Yohana umubatiza yatangiye ifondasiyo yo kujya mu ijuru k'umuntu Yohana umubatiza yatangiye avuga ngo ni mwihane ubwami bw'Imana buri hafi sibyo yatangiriyeho Yohana umubatiza mwereza kariya Yohana amaze gupfa Yesu abafasha ikipe ubutumwa bwiza none bwa Matayo 4:4 uyu muntu wa 17:7 ahari Yesu atangiye avuga ngo ni mwihane ubwami bw'Imana buri hafi ubundi ifuka butumwa ritare buri muri iminsi dufite ibibazo abantu bagenda bakiga amashuri ya bibiliya menshi nange narayize utaza kugira ngo sinize ishuri ryawe nange nararyize certifika ndayifite utaza kugira ikibazo ndayifite ariko umuntu arimo kugenda agapanga kwiga ibitabo agahura utu bitabo bitandatu hatarimo kwihanisha ibyaha uriya ni intumwa ya shitani ibitabo bitandatu akamanuka ama Dawidi Yosefu agahurutura akarinda avuga ati dutahe ibitabo ndabirangije nzongerejo burya Yesu aba yashamye yumva yamugwira yajya akihangana indaya ziraho zitahanye umumaraya ibisambo byaje bitashye bityo abajya kuraguza batashye gutyo bakuyemo amada n'uyu munsi tudasenga ngo icyaha ufite kikurekure hari igihe bazemo bakwica utashye ugomba kuruka icyaha ukangwa giye wacyahawe ndakwanze nubwo abantu batambonye Imana yarambonye wacyahawe ndekura njye mu ijuru cyo kuvuga ngo ufite impano ntabwo zirusha abaramu ahubwo gira impano ukijijwe kugira ngo impano iryoherata ariko hataleluya wikwanga umuntu akubwiye ngo uva mu ngeso mbi ntabwo kugira ngo ubone umugisha nta mugisha w'abanyabyaha nta mahoro y'abanyabyaha niko Uwiteka avuga hariya Yakobo aravuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete umukiranutsi yasenze bashyiramo amavuta yahamagara rimwe bakitaba gatatu ye yasinzira bakorosa yajya mu rugendo bati nimumuherekeze arashaka kubaha Imana iyo umuntu ubaha Imana bamugendaho mujya mugabanya ibigambo ariko sikaraho afite ibigambo byinshi ngo kanaka angendaho ato hari ubugambo gihe ntajya niwakira nje nta muntu ngenda uje sugenda aho ndo muhanda ngo kanaka ngo ngenda aho apo tuzikuwe utakaje imana ariko avuga wunda hantu imana nta muntu mugenda tuka tugendwa aho n'ubutatu bwera siko byanditse Zaburi 125
iravuga ngo abiringiro witeka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabashika kunyeganyezwa nk'uko imisozi gwa Yerusalemu niko witeka gwa tabantu be mama we uhereye none ukageza iteka ryose umuntu ugoswe n'uwiteka nta muntu umugendaho kuko iyo mugenzi uturutse inyuma witeka kujonogorera inyuma iyo mugenzi uturuka imbere witeka kujonogorera imbere Yesaya 43 havuga ngo iki umvira iryo jambo ndirangirizeho haravanga kuko wambere ngo aramutima kandi ukaba kubahwa ye nanjye nkagukunda nicyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe iyo wubaha Imana ukabikora mutima y'Imana ibikuhagurukiye ibyica itakubwiye mwambere Imana amashyi n'impundu Imana ihabwe icyubahiro kandi ihabwe kuzo iyo wiringira Uwiteka ntube gacamiryango hari n'abantu bitwa bagacamiryango disi aho hageze nta bashyitsi bahagaruka kuko iyo ahita shitani uyu hageza kureba nkuza kukwica usinziriye ugahita uvuga uti ntabwo ninde aha ngaha ndihuta ehe si byose ega ubwo ko umuntu w'Imana ujya mu ijuru ndajya wadusenga Imana twifurizanya umugisha w'Imana ariko mu nzira ifunganye jyamo mu batukana vayo mu bagambana vamo mu babeshera abandi vamo mu barwaye inzika vamo mu barwaye ubugome vamo kugira ngo Yesu aguprotokole banze uvemo ndajya wadusengera umuntu uzi neza ko afite ikintu cyamunaniye cyatuma amanukira mu kuzimu akarimbuka burundu kabote nanjye ndiyizi ndamutse mfuye inkubi kanko bitaye imodoka kancyonyura narimbuka pe uwo muntu uvuga ati ndagifite niwe nshaka nushaka kubumwe ntabwo Yesu yankomanze kubusa mvana imasaka jugujugu ubundi umuntu aturuka riya za masaka koko ari uko ari nk'umuntu uvuga ati maze icyumweru byitegura ko Yesu yagukomanze hari impamvu ndagira ngo wowe uvuga ati hari ikintu cyananiye cyatuma ndimbuka ntabona ubugingo umuntu ugifite ukavuta ndangewe ndiyize funga amaso yawe ugihagurukane tukiribwire Yesu akikuvaneho agushyire mu gitabo cye cy'ubugingo ndagira ngo umuntu ukeneye imbabazi rata uvuga uti Yesu mbabarira nanjye njye mu nzira ifunganye aho badakora ibyaha haguruka tugusengere mu izina rya Yesu tishi tavuga ibi